Nyagasani Yezu nabane namwe. Inkuru nziza Yezu Kristo nk'uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Petero araterura abwira Yezu ati, dore twebwe twasize byose turagukurikira. Yezu arasubiza ati, ndababwira ukuri, ntawe uzaba yarasize urugo cyangwa abavandimwe be cyangwa abashiki be cyangwa nyina cyangwa se cyangwa abana cyangwa isambu ye ari nge abigirira n'inkuru nziza ngo abure kwiturwa karijana muri iki gihe ari amazu ari abavandimwe ari n'abashiki be na ba nyina n'abana n'amasambu ariko n'ibitotezo bitabuze kandi no mu gihe kizaza akaziturwa ubugingo bw'iteka. Benshi mu ba mbere bazaba abanyuma n'abanyuma babe aba mbere. Iyo ni ivanjiri ntagatifu ya Kristo. Nigeze kubabwira igitekerezo cy'umukene wajyaga gusabisha, wajyaga kwifashisha mu rugo rw'umukire, ajya gusaba bakamufasha bakamufungurira, ariko noneho rimwe bibagashya kuko uwo mukire ari we wapfukamye agasaba umukene. Noneho nawe aramutitiriza aramusaba nk'uko nawe arasanzwe amusaba, birangira umukene akoze mu gafuka yari afite umuceri, noneho amuha umuceri muke kurushyi aho umukire. Birarangira noneho nimugoroba ageze iwe asanga uwo muceri we uvanzemo na zahabu. Icyo kigero yari yakoresheje aha umukire cyahindutse zahabu. Arishima ariko aranababara. Ashimishwa nuko yabonye zahabu ko atazongera gusabiriza kuko yari zahabu tubutse, yari kumubeshaho neza mu cyubahiro dans la dignité atagikomeje gusabiriza. Ariko n'icyamubabaje ati iyo muha wose, iyo muha kariya gafuka kose bafite agafuka ka zahabu. Nta kindi mbivugiye ni ukutwibutsa ko Imana ya Yezu Kristo yicishije bugufi, iza igupfukamiye wowe njyewe, idusaba ko twarekura ubumuntu bwacu kugira ngo we aduhe kamere Mana. Turekure ubukene bwacu we aduhe ubukire, ariko tukanga tukagundira ubukene bwacu, tukanga tukagundira amafuti yacu, tukanga tukagundira plastike yacu, tudashaka ko en échange mu kigurane tubona zahabu. N'ubupfayongo rero numvise ivanjiri aho Yezu atwibutsa ko duhembwa karijana aha ku isi, noneho tukazabona n'ijuru. Petero arumubaje ati, se twe twakurikiye tukareka byose, tukareka ibyacu, inzu, abacu, uziko yari ifitiye n'umugore, urugo rwe yari ifitiye bizinesi y'amafi, ari abarobyi, twaragukurikiye bizagenda bite? Ati, humura uwankurikiye kuko mukuri atabeshya azabona ibyo yasize byose karijana, kandi noneho ntibizarangirira aho, azabona n'ijuru. Ibyo rero ntabwo tubitindaho cyane kuko dufite ingero nyinshi zifatika. Muzi Mutagatifu Teresa w'i Calcutta ko ntabwo akomoka mu Buhinde, akomoka muri Albania, ariko noneho kuko ari umusiyoneri ajya kwigisha ari mu muryango w'ababikira, yigisha imibare n'ubumenyi bw'isi, geography, yo mu Buhinde, yivana muri communauté imeze neza, communauté
ifite ubukire, ifite uko ibayeho, ajya mu muhanda gufasha abantu b'i Calcutta kurangiza ubuzima bwabo neza. Hari abavuze ngo nabayeho nk'imbwa mu muhanda, mbabaye, nshonje, nsuzuguritse, ariko urukundo Teresa w'i Calcutta yamuhaye ajya kurangiza ubuzima bwe, aravuga ati noneho narangije meze nk'umumarayika, kuko nibwo yarabonye urukundo, umuntu umwuhagira, umusiga, umusasira amashuka, ahumura neza, nibwo wa mbere yarahuye n'ibyo bintu. Nawe rero ariko urumva ko Teresa w'i Calcutta nawe yungutse igihugu kinini cy'Ubuhinde ndetse n'isi yose iruta agahugu ke gatoya ka Albania. Ni umuvandimwe wa bariya bose, ni umuvandimwe wacu, umuryango we wakwiye hose, bose baramukunda, bamwibonamo. Teresa w'i Calcutta bigeze kumuha kuko yagendaga ingendo nyinshi cyane muri ubwo bumisiyoni, ajya kureba za kominote ze. Bari izi kompanyi nini zose z'indege zose, Mère Teresa agendera ubuntu mu ndege, ziriya ndege zose muzi, British zose SN n'izindi zose, Alitalia. Ariko noneho nawe yagera mu ndege akavuga ati ntabwo ngenda gusa nicaye, agafasha bariya bakobwa beza, bariya ba hôtesse de l'air, akabafasha guhereza, kandi nta buranga yari afite, yari umukecuru ubaho gikene, ariko ifallait voir ukuntu abantu bishimiraga ko guherezwa na Teresa w'i Calcutta. Bose bishimiye guherezwa n'umutagatifu, bose bamubona nk'umubyeyi, nk'inshuti. Karijana yarayibonye aha ku isi, noneho n'ijuru, kuko ni umutagatifu. Yize kugira amahirwe yo gukurikira ikiganiro biriya bya conference de presse, abanyamakuru bose abanyamakuru b'ibinyamakuru bikomeye, CNN bose, BBC, RFI, bose bashaka kumva ibyo Teresa avuga, kandi nta nubwo yavugaga byinshi nkatwe cyangwa nkawe. Karijana yarayibonye aha ku isi, ariko noneho n'ijuru yahuye naryo ararifite. Natwe nitwe tubwirwa ibyo duhaye Yezu, arabihindura akabigira byiza. Uzasiga abavandimwe? Yezu aramusubiza ati ndababwira ukuri, ntawe uzaba yarasize urugo cyangwa abavandimwe be cyangwa se bashiki be cyangwa nyina cyangwa se cyangwa abana cyangwa isambu ye, ari nge abigira n'inkuru nziza, ngo abure kwiturwa Karijana.